banya kubaha muri hano mu byubahiro byanyu umuryango wa Barbara shuti za Barbara abanditsi bagenze ba Barbara très chère petite sœur nagira ngo mbanze sabe iyi sare yose nubwo bagukomeye amashyi ariko ntahagije bongere bamfashe tubushimire kera nakundaga gusoma cyane buri gitabo cyose somye ngakoramo histoire umujyi bavuze nka utekereza ahantu bavuze umuhanda nka ubona imodoka nka yibona kuburyo igitabo nakirangizaga nziko giye ari filimi narebye kera nkuze ntangiye kubasha kugenda nafashe umwanya wo kujya ngenda mu bihugu bimwe na bimwe kujya gukurikira ibitabo nasomye aho byabaga nahagera koko ngasanga amakartier uko nayimaginaga amenshi niko ameze uyu munsi rero mukanya nagize shoke kuko iyo usoma iki gitabo noneho ntabwo ari bya bindi n'imagine urabibona urabizi ibyinshi bimwe na bimwe ni amateka ubufatanyije n'umuntu n'ahantu muba mwarabanye naho muba mwaragendanye n'abantu avuga noneho uzi ntabwo bikinjyana muri bya bindi ya filimu ni filimu noneho ariko iri reyera Barbara warakoze cyane ikintu udukoreye ndavuga muri rusange twese ni ikintu gituma twese dusubiza inyuma ubuzima bwacu hari etape nyinshi uko dukura twibagirwa cyangwa se tukabiganira cyangwa tukumva byarahise ariko isubiye inyuma gato cyangwa ukinjira nko mu gitabo cyawe nibwo tubona ari nayo initiative iri hano nsaba abantu ko bagomba gushyiramo imbaraga cyane n'abandi bose nuko twese dufite wa mugani histoire zo kuvuga kandi buri histoire yose irakomeye iyi initiative rero iyo yengeye ku gitabo cyawe ni initiative nziza ni initiative nsaba haba abagufasha kugira ngo bigerweho ariko cyane cyane n'ababasha kwandika hari abaswa turabanebwe tutandika ariko twavuga mukadufasha no kubyandika ubwo natwe umusanzu tuzahuzana nk'uko ba Dimitri babikoze mu rundi rwego nabonye na ba Charles n'abandi ariko noneho udufunguriye n'indi nzira nshya tutari tumenyereye cyane n'umurongo mushya udufunguriye ndavuga cyane cyane ku banyarwanda wo gutinyuka kwivuga kuvuga ubuzima bwe kuvuga si n'ubuzima bwawe gusa ahubwo n'ubuzima birangira bubaye bw'igihugu cyose bubaye bw'abanyarwanda bose utangira ari umuryango ariko koko niba uvuze ubuhunzi ntabwo ari wowe wenyine niba tuvuze inkotanyi niba tuvuze jenoside finalement ni igihugu cyose so udufunguriye inzira nziza rero yuko bitavuze ko n'abacyandika haba ku mateka haba kuri jenoside yakorewe abatutsi twa tutabikomeza ariko dufunguye n'indi nzira y'ubuzima bwacu bwa buri munsi kuko nabwo burakenewe ikinyejana turimo wa mugani ntabwo tukigira umwanya nk'uko kera byabagaho gutarama ngo tubiganire gusa bigume muri ya tradition orale twagiraga uyu munsi noneho ndibaza ko dushobora no kwandika kugira ngo tuzabisigire n'abana bacu tuzabisigire ubuvivi ngeze ku bana mumbabarire uyu munsi harimo emotion nyinshi mukanya mbonye abana babyina ndahindukira ndavuga ngo uyu munsi mama hararishimye kuko umuco yarawukundaga umuco yarawuharaniye umuco yawugizeho igikorwa gikomeye uyu munsi rero iyo mbona abana batera ikirenge muke ariko cyane cyane uyu munsi hari indi memoire wagaruye ntago bazazima igihe cyose uzaba wanditse uyu munsi wabagaruye imbere wagaruye umuryango wawe imbere ntaho bazajya kuri uyu mugoroba ariko nanone ndagira ngo nshimire buri muntu wese uri muri iyi sare n'undi muntu wese waba waragize uruhare ruto cyangwa runini kugira ngo uyu mushinga ubashe kugerwaho ntabwo biba byoroshye bisaba imbaraga nyinshi bisaba inama nyinshi nk'uko mwabibonye abantu benshi batandukanye ariko nagira ngo mbashimire byimazeyo buri wese muri buruhare yagiye agira nongera kandi nsoza mvuga ngo Barbara dore papa ari hariya ndibaza ko uyu munsi mu bagabo bishimye arimo cyane kubera ubwenge yaguhaye kubera
inyota yo gushaka kumenya yaguhaye kubera urukundo rw'umuryango watojwe ariko ukagira n'ikindi kintu bihariye barabara abenshi baravuze ngira ngo uyu mukobwa afite energy ntarabona ateye ubwoba hari abajya babona wa muganizo Barbara Show harabakumva uvuga harabakubonye mu rusengero cyangwa se harabo mugendana buri munsi ndagira ngo dusige energy yawe ndagira ngo dusige izo mbaraga za buri munsi kuko wa mugani wawe ndi urantangaza cyane ukantungura ariko nagira ngo nkubwire ngo uyu mugoroba ta famille inshuti zawe nous sommes fiers de toi turagukunda cyane